Ibihe byiza kuri mwese mudukurikiye kuri Bishya Byiza TV. Bisanzwe mbere yuko dutangira mbibutsa gukanda subscribe. Waba ufite n'igitekerezo ushaka kutugeraho ntiwifate munsi mu mwanya wa comment. Ikinamico. Abumva Radio Rwanda mwiriweho. Uyu mugoroba twabahitiyemo umukino witwa Amaraso ya muntu. Wanditswe na Twagira Yezu Yohani. Muri uyu mukino Katabirora ati mukobwa nkunda ngiye kwiga mu mahanga uzantegereze. Nta wundi ni wowe tuzabana. Umukobwa ati ntacyo bitwaye nzagutegereza. Uwawe najya handi ujye ubaza umutungo asize ntugategereze umutima ajyanye. Ibihe byiza kuri mwese mudukurikiye kuri Bishya Byiza TV. Bisanzwe mbere yuko dutangira mbibutsa gukanda subscribe. Waba ufite n'igitekerezo ushaka kutugeraho ntiwifate munsi mu mwanya wa comment. Wamburana nakomaga mu make ndo ukaba wanje rwose none rero cyo ngiye kukubwira niki kwabaze nakugerageza kubyihanganira yewe kunaye ubwoba niki nagutindinda kumenyesha ko nabonye ifilimu mahanga mu mahanga yagana he nzajya mu birige uzamara imyaka ingahe si myinshi none gusa yego mane hora we inewe uko nshobora nyine kwiyongeza nyuma yewe zatekwa nuko zawe meze nyine ibyo ukwe bwacu bikagenda bite ayo nuko bihagaze yewe mbaba cicika none se byagenda bite kunzaga naragiye ntibishoboka mana yange we uyu mwana ntwita kazaba wande uwo mwana utwita kazaba katabirora ni uwange rwose ndabizi kandi ndemera niko sa ryange kuko byose ari nyira bayazana rekeraho cyakora cyo kandi nange sigiye ngusaba imbabazi tata we uretse ko mvaga nta kibazo gihareta cyo kugenda ntabwo nigeze mitekereza rwose ubu zatwita nyina ubyare hanyuma uriri ni koko nyine nahubwira se nguki nacyo koko nimuzantegereza aho nzazira dushyingirwa nyuma y'imyaka ine yego birabaje kuko bazakuvuga kandi uri wenyine birumvikana ko bitoroshye ariko isi niko imeze no kwihambira da byagiyose ariko nawe urumva ko iryo shuri nari ntomboye ntashobora kugitesha ne byagenda bite mbega ngo ndarita yamana we umunsi umunkozaho koko yagiye ndabona nta nini ntacyo bitwaye da nari nakubujije kurya ubukwe umwe rwose ntacyo bitwaye none dore ryo nkoreye koko mana nyirije rwose umpoye ariko nawe ndakurenganya ikibazo ahubwo ga nuko utarabona akazi nibura ngo uzashobora kwirwanaho hanyuma wakabimenya oya nzaye ngerageza kugira icyo nkoherereza erega nanjye nagenda nagira buriya ngiye mbabaye abasigaho di watari wowe se ubundi koko umbuza kwikomereza amashuri ngo ntiwakwihanganira igihe nzarangiriza ikintu gitangaza dore ibyo nkoreye ama si myaka ine noneho ni njye uzashobora kwitegereza koko niba utagezeho ngo wifatire undi ngo mfate undi umutima urambwira ngo ubu byawe nanjye birarangiye abajya bagakomeza imigambi bajyanye n'imbaro ubu se rwose nkwiye nk'icyizere ntabwo nkwemera unyizera gusa nk'uko bisanzwe nzagenda wowe ntekereza ngaruka ari wowe nsanga gerute tubyaranye abo nahureka ibyo undi manganya ariko kwitagira icyizere cyize ko murasetsa koko harya mwasanze abagore aribo bagomba kwihanganira ibibi byose no kubabara ku buryo bwose kuki sawa utihanganiye ko niga ngo ndangize none ukaba ntaya kuki kikunaniye utakuyumvisha ko nanjye cyananira turi abantu twembese ariko murasetsa kize urumva ninguhemukira ninguhemukira igihango cyawe kizanyice nicyo gituma utagomba kugira icyo ukinisha gukora ku mwana wanjye urumva igendere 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 nziritse ku katsi ariko se nkugira ku katsi uragira ngo ndeke kwiga se mbega ngo urandya wakanyagwa katabira n'ukuntu twuzuye koko none se kwiga se ni icyaha uremeye kuko ntaye mukangana bizadufasha se
kose ndiga nkarangiza amashuri mukunzizo ubukene twakunanaga uriya nkunda ntanye kandi nkaba ntamwanga cyane uretse ko ntanamukunda bya byose ariko ndabona bishobora kutubwira mu bana kizere kandi nabo barantegereje ndetse ari hafi kubyara niba atarabyaye gusa mbikitse ngera icyakora yamahitamo yaje nyine n'ibyo icyo nzi gusa nuko kutarongora nyarwango ari kwiranga aho bikomeye icyambere yarize turashinja juma kumwungwa arangize kaminuza ikindi ngo aturuka mu muryango udasanzwe ubwo arangize umwaka utaha nanjye nshigaje ibiri mu gihe nkiga wakabakora yinjiza amafaranga amabiri gitwajya gutaha tukajya icyo dutangiye kigaragara niyo mpamvu ibi ngibi ntawe bimwaye yego si mwiza nka Kizere ariko sinamwe cyane da ubundi ngo ntamubi wisize ubwo nyine umwe afite ubwiza undi afite amafaranga eka ntamurongo rero uzishakire Kizere ajya n'ibyizere bye ubundi ngo nikiraza amasinde rero ngo afite amashuri atanu yisumbuye ra ubu kaminuza niyo igezweho ndabona ahubwo nyirarwa ngo hasesekaye reka tubirangize turabirangiza ahangaha Tumwe mira amaze ndebe bibuko byakabaye. Iriye sherine. Kamakuru rako ntuzi uyumvira. Kamera sherine. Bite bya bise. Ni meza amakuru ya ni meza. Anga nawe ufite akabara zifatira hakuka keza. Hano ni heza da. Mpuza nisa gatebe cyangwa twigire mu nzu. Reka twigire mu nzu. Sanze ariho niho wumva ukunze. Ndumva ariho twamererwa neza kurusha harimo n'akazi k'ikeza ndamugira da mpamaye narenze no kugusezeraho ngo iki kugusezeraho se ujya hehe ndashaka kwimuka ngatura kure yawe nibura byafasha kutagumya kubonana nawe ngo iki urifuza igitangaza urifuza igituma rero tutabonana rwose iyo mpamvu se ndayimenyara none se ko ngukunda ubona kandi nkarushaho wakomereza mbara uzahagararira hehe ye kure yawe ntibazatuma nkwibagirwa ngo nyibagirwa ntukanye bagirwa i Rwanda nibura hitaraho igihe kigeze he ngira utahubwo ngera umurego yose nibyo maze rero ngo umyeshe ngukerere ngenyine wowe wigaramiye noneho uzanyere gukunda indyama bigushimishije kereka se nagukuye ngo mbona nkubigisha yibereye i Kigali ahari iyo uhora utekereza bitarangira nayo ibyo ari byo ubona uko ubibona kugira ngo uri ahandi sari ko umuntu uhora utekereza n'indera erega niwe nkunda gusa ibindi bibazo bimeze akunda uyu mutima ye kandi iyo umukana ugiye waruzanye uhimbure mu gutwi nako kwimukana ibyavuba da ariko wimukira hano wagira ngo hari waruzi ibyo nararanye urashaka se kuvuga iki urashaka kuvuga iki gusa uri umwana kubwiye ko iminsi mike cyane tuzaba duturanye muri iyi nzu bishoboka ye ubwo se uranshinyagurira kubera iki uragira ngo nshiture gusa nushitura humura da tuzabana rwose urishimye abese nyine utavugisha nk'aho umukobwa yabwiye ko agiye kurongorwa ndetse ko nyine yabishimye ko yari yaragumiwe nanjye n'urukundo ngufitiye kuko numva ntifuza ko babana n'undi utari njye ruhuka yewe kandi njye nuko mvuga ntutegereze irindi jambo ryanjye kuri iyo ngingo ese mwemere koko nyanga noneho aya si ibyo wakusetsera nyamara nta wundi mwana njye nuko mvuga kandi teza amaso cyangwa urankinisha aha Thank you.
Babi Mungu wangu. Nani alifanya hivi? Oh, we mtoto. We. Ah, analia. Iko mzima tu. Kuyaweka dogo. Ya. Aba kauga bali hanza hawe. Ubunyi na alimu alalinga mumuhanda ngoni za madomazele. Elega uyuwa yari agela geje. Kona ataba nze kumuniga. Ariko se ubu uyu ntazabwo ndi ari guhodokela aha niba ibisemba byari bimuramukije ariko mungu wanje kuke gutanga imbuto ko biti bya mahwalos wewe akana kanje kari hehe mana y'u Rwanda se none ndagirane ye baba we uramenye se utansonga mana ihoraho gisemba cyakariye nta kundi ye baba we mana ihoraho mana nyagasani wambabaye udatumane yahura rwose mana dore ko nawe ushaka kongerageza ari kubanza ari uwagatwaye kunde base n'utwenda twe naduhari ariko mana ko kureke nkibarize konzi ko nta kugomeye byumwe hari ko ngo wenda ni igihano uranziza iki koko datawe ntero mwaku ya ntera intimba katabirora akanyagwa yamvutse ubuzima gatindi katabirora akarori bayi sanwe Semana rwose wambabari ukanyereka kana kanje ko ntigeze ngira igitekerezo kibi ku mutima wanjye ubu yagize ngo ni uwagataye oya we sinanabirota kiramara mubyeyi wowe uzi impuheza ababyeyi mbabarira umpakana kanje koko mubyeyi rwose ndagusabye reka nceceke ndarira sinanone ngo agaruke cyangwa ngo subirane ubukobwa bwanjye njye njya mu bandi nta kimwaro ishyano mbega ibyago kwiyahura ntibishoborwa na bose koko naho ubundi nari ngeze igihe pe aye mana nyagasani ariko se nyagasani wanyeretse akana kanjye koko Yego. Muraho padre. Muraho. Yego. Muraho mwana wanje. Inamba horose. Ngaka gatebe mwicare. Murakoze padre. Na mahoro ariko bitari cyane. Bite. Nari nje ngo mumfashe. Urifashisha sekondeba utari kimuga. Nkaba kandi mbonura gakumi. Urifashisha kubuye buryo. Uretse cyangirira nabe gusa naho ubundi cyo mwabona cyose mwama. Cyakora iki cyo twakubonera ni capenitencia ejo kazaza ugahazwa. Ntakindi rwose. Nabyo simbyanze. Yego. Nuko icyo nifuzaga nifashishaga ku mubiri. Ku mubiri? Yego, kuko buryo iyo nta mubiri nta naro iyo bikiri ku. Ibyo. Ni magiriani. Yego. Maze rero nuko batindira. Uko mundebe ubona sogobwe. Gusogobwa no kugira gute. Gusogobwa. Nuko nananutse cyane nkaba meze nk'amagufwa padi. Nagize ibyago byinshi n'agahinda gahagije. Bite? Ubu narinje nyine ngo ngire inama unamfashe uko ushobora. Ngiyo wenda nagirike nakumarire. Kandi ntunyishishe ndi mubyeyi cyane. Yego padi. Ndi mubyeyi. Mva nari narize amashuri atanu yisumbuye. Naranabonye n'impamyabumenyi nziza ariko nkaba narifuzaga gukomeza no mu mashuri makuru. Mu mashuri makuru? Yego. Birumvikana. Kubw'amahirwe make yanjye rero. Makeya? Yego padi. Hari umuhungu nyine twuzuraga ariko mu buryo bwiza
rwose nta nabukubaganye numvaga nabukubaganye nako twigeze none si kandi ahubwo twari hafi no gushyingirwa kuko bari barafashe irembo ndakumva rwose komeza nuko rero rimwe njya kumusura Kigali aho yakoraga yagutumyeho cyangwa yego padre niwe wari wantumye ngo tutegure iby'ubukwe bwacu ngenda rwose ntacyo nikanga kuko twari tumenyeranye kandi muziho ubwitonzi ibyo ndabyumva none hanyuma bigenda bite nageze aragumya yikoza hariya ntaburi byambwira ngo yirukamo nuko mbarashaka ko bwira ngo ndare ariko nge sinkabimenye ye hanyuma ubwo nyine bumaze guhumana araza ati dore burije cyane cyakora hariya hari umusore w'inshuti yanjye ufite imodoka none rekanyaruke mubwira ze tukunyarukane tukugeze muhira nuko muragenda oya padi ubwo nyine yari yifite ibyo ashaka kugeraho yego padi yaragiye amara y'amasaha n'amasaha agarutse mu gicuku kiniha ngo yamutegereje aramubura none n'indare nta kundi byagenda yego padi ubwo rero nyine niriwe mvuga menshi nubwo uri padiri bwose byakurikiyeho urabyumva ceceka se wirira ceceka wirira sigaho wariye inkanone ugiye kunanirwa n'umurizo humura rwose komeza ngo uteze amatwi wenda nagira icyo nkumarira urumva gusa hari icyo ntumva ubundi uwo musore ko yarasanzwe yitonda yaje guhinduka te kugira ngo arinde gutega iyo mitego yose utayimenya ngo abantu nuko bajyaga bamubwira ngo ni indaya ngo ni indaya ngo nibyo yashakaga kureba nyine ubwo urumva ko ari abashakaga kwica ubukwe bwa kuki kuko utatatse ngo bagutabare nasanze gutaka muri icyo gicuku ari ukwiha inkuru gusa mpitamo guhebera urwaje wemera kubana nawe rero padre nta nubwo aga byari bintu y'ubwoba cyane kubera yuko nonese ko naruwe kandi uko bari baranasabye nyine none si komeza nakurogoye ariko ntabwo ndabyumva neza ubwo nyine uwo munsi nahise nsama uratwita yego padi ni byiza uzakomeze witonde uzakomeze witonde mbere padi kandi n'ubwanyuma none se ubu warabyaye ubwo nyine nda imaze gukura mama yambajije ko ntwite ndamuhakanira ndiwumva uramuhakanira kuki wabeshe umubyeyi kuki nangaga kumutera agahinda padi ariko nyine nawe ntiyabyemeye kuko byagaragaraga uhitamo kumubesha rero ku bantu bazi kubireba nuko nangaga kumubabaza rwose nta kindi ubwo nyine nibwo mpisemo kwigira mu ishyamba bariho mu ishyamba yego padi iyi bikoko bikurya ibyo nashakaga ariko sinabibona ahubwo mpabonera irindi shyano shyano ki ubwo namaze kubyara nyine nifashisha udufaranga mama yari yarampaye tw'impamba musezeye ngo ngiye gushaka ishuri cyangwa akazi mukobwa ntabwo uri umubeshi mba nkwambuye padi ntabwo mbeshya rwose unyambuye iki ntabwo mbeshya padi ntabwo mbeshya oya ni ukuri rwose ntabwo mbeshya ntabwo mbeshya padi uramenye kutinye kumbeshya mu kirizi yandi umusaseradoti hanze ndi umutariyani uvugisha ukuri ntabwo mbeshya rwose ninyemera padi ubwo nyine namaze kubyara utwo dufaranga dushize inzara y'umubyeyi igiye kunyica nabuze n'icyo nonsa akana ndakaryamisha neza njya gushaka icyo kurya ngarutse ndakabura urakabura mama ari icyumweru cyose ntunzwe no kurira no gusenga ngo imana impa akana kanjye mpebye ndataha ubwo rero ntawamenye ko wabyaye uretse wowe mbibwiye na Katabirora wari uzi ko ntwite kugeza ubu kandi nawe ntazi amakuru yanjye Katabirora ninde ni uwo musore padi ubu sabahe agataho nyine yambwiye ko tutagishingiwe kubera ko yari yabonye ishuri ubu ngubu ari mu Bubiligi uku keka se ako kana kaba karagiye he ndakeka ari igisimba cyagatwaye hari amaraso wahabonye se ntayo ahubwo n'utwenda twe naratubuze noneho ni umuntu waba yaragatwaye niko mbyumva rwose icyo ari cyo cyose cyane ntimba ntazashira birumvikana ubuzima bwawe ni sinema ibizazane nk'ibyo byatuma umuntu yiyahura kuko uretse ko byaba ari icyaha
tugomba kwihanganira ibyo byose imana itwoherereje tukayizera cyakora kandi girimba bazi kuko nubwo utabonye ibisimba ngo bikurye wari warangije gucumura mu bitekerezo urumva bicuze rero uyemeze no kutazabisubira hanyuma ubu muhungu amaze kugenda ntakukwandikira ntakindi kata cyakora yanyandikiye rimwe gusa amaze ukwezi nanjye ndamusubiza duheruka ibyo ibyo byonyine uretse ko nakomeje kujya mwandikira ntansubize ngezaho nanjye ndarekera wagize ibyako none se mukobwa ukabwira ngo ngukorere iki cyagufasha mumfashije kubona akazi mwaba mukoze padi akazi yego padi mwaba mungiye neza rwose ndumva nta mukozi dukeneye mungeragereze mubyeyi cyakora umuntu yahumiriza akareba aho waba uhagaze kuko numva uri mukaga yego padi uzapfe kuza ubukorana na muhoza ariya muri ekonoma ndamubwira azakwereke icyo uzakora ariko nawe uzerekana ugitonzi nduza nteze urubwa mu bantu oya ntibyo si ibyo ntozwa padi rwose mubyeyi murakoze cyane muzabyibonera namwe rwose yewe nako murakoze sinabona icyo mvuga rwose oya genda uzaze ejo yewe murakoze mubyeyi kandi wihangane yego padi ndukihebe kuko imana ihari yego padi ndukibagirwe no kubabarira bakugiriye nabi kuko nayo itubabarira yego padi ubuse nakatabirora nkamubabarira dore niwe ugomba ahubwo guheraho niwe ugomba guheraho padi kuri we ndumva ari ukugeragezwa oya ndasaba ahubwo n'abandi bagufasha amasengesho n'abagenzi banjye bose tugufasha amasengesho yego padi murakoze cyane ubwo ngubwo uzaze ejo gutangira akazi yego murakoze padi yego urugendo rwiza yego murakoze padi yego injira Muraho se Oh muraho Yego Eh Niko Karam Niba ntibeshe ndakeka witwa Cyizere Ngiye ntabwo mwibeshye Ah icyarase Amakuru yawe se ariko Eh ntabwo se ngiye kubeshya Oh komera Ubwo wenda biraza guhinduka Iburyo umuntu ahangayikira akazi niko bimera Yumvise yamushireho rwose. Maze rero padri yambwiye ko yakwemerera akazi. Kuko yabonye witonda. Abandi bajaga bakamusaba agahitamo kwikorera. Akanga rwose. Kuko burya ibintu by'amafaranga iteka biragora. Ibyo. Usite ku murimo wawe rero twaye kwishishana. Yewe keretse rwose haje mu rushorera naho ubundi nyizera rwose. Rwose ndakwizeye. Dore rero akazi uzaje ukora. Yego. Ubundi je ndi kubona haburi hano muri iki kigo. Uzaje ubika amafaranga acuzwa ibintu byose bya hano bazaje baguha. Yego. Ukabikorera fagitire. Urumva? Yego. Turagatabo. Kashirukanye ka kandi. Hanyuma kandi ugomba guhora witeguye ko nzaje ngukontorora kenshi kandi ngutunguye. Urabyumva? Rwose ndumva. Ngwino nje kukwereka rero ibikoresho naho uzaje ukoresha. Dore umwanya wawe. Yego. Turi mwanya wa nguyo. Yego. Turi nubiko. Urumva? Yego. Ukitonda. Yego. Murakoze da. Ndabona rwose tuzafatanya. Humura rwose ni turi kumwe. Ngaho wirwe akazi keza. Yego namwe murakoze. Akazi keza namwe. Ni igitego mandoga data. Umva ko abageni babuze da. Yewe. Dore ni kuriya nashakaga. Umukobwa ubona bwa mbere ukamwifuza ko yakubera umugore. Ugatangira kwibwira uko mwamumeza ari umugore wawe. Yewe, nta kiza kiruta ibyo iyo bibaye mahire mukanarwubakana neza. Umva ubwiza nihora. Arizeye rwose. Ikinyabupfura afite cyo ni njyana muntu. Yewe. Uriya mwana namba munza muhoza sinkabeho nako nzasezera kugabana n'icara yewe we ariko yewe uretse kumbona asa n'ufite ibibazo
ariko ntacu wabona bikazamufasha se none yaba yarabyaye ko mbona aracyo bitera bakubwiye baso ntacha ariko nashaka za byi gatano muhoza ndarongwe tu fite ni wari wo gutuma mbonaho ndyama ngo nduhuke yewe buzima bwanjye bakwiye kuvamo igitabo gihenda pe ubuse ko nakerera na nyoyo saa sita kanshizemo mbigizene ubwo ko ndarana nigaragura kuri iyi ntebe yindi itandukana n'igifu cy'inyisya mu nda nduzi ko ari ukwisya Nimugiye kandi sinakirenganya kigomba gukora umurimo wacyo. Haracyari kare kubi kandi. Zambiri gusa. Cyure. Wone ndese kandi mane ihoraho. Rwangira urarangiye noneho. Ajiwe. Ya tatoni. Mbabarira we. Karame. Urakwinjye. Nacyo. La quotage Oui. La quotage Oya. Kuki. Ntabwo mfite aho ntaha. Ye. Kuri tumvikana. Niko bimeze. Bimeze bite. Bimeze nabi. None se ko nta mwene wacu ngire no hangaha kandi nkaba nta mafaranga ngo nkodeshe nagirane. Ukaba wumvuze bigenze ute? Numvaga nzajya nirarira hano bwacya ngakora akazi. Ye. None wa mafaranga muzampemba bwa mbere nkayashakisha icumbi. Kuse wari oya ya reka mfate ibintu byanjye nari negagiriwe hano erega iyo ntaza kubishaka burayanuga nase najya kugira yego ntabwo kava tujyane dore wanjye nahanyuma niko kisi turi wambwiye ingorane zawe nase ko tutari tuziranye numvaga mbikubwiye wagira ngo nasaze yego tatawe dore amakongo ni cyumusira Amasoni soni yanyu nubundi niyo abakurira ibya bizazana byose. Dore nko mfite amazabiri mu rugo. Yizo gutinya ukambwira ibibazo byawe nari kutekujimwe ukaba wicumitsemo. Wenda ubaza guhimba ukabona kuri wabo washye. Unsigaye numva narataye umutwe ga. Oya rwose ntukibi. Oya kuba kuri njyewe bitwa no gupfa. Umva kandi. Nuko endanye nari barenge nabe naho ndi simba nkuye no kugira icyo nshira mu kanwa. Kuki wiheba bigeza aho ngaho? Kuki wiheba rwose? Ewe. Eh. Birakabije rwose. Ewe, dore wanje ni hano. Eh. Ego nakaruri napfuye kugondagonda. Ariko nakanje ntacyo bitwayira. Nahoze ko arakaruri. Nakaruri da wagira ngo ntabwo wizi yamubaka neza bari. Eh. Ewe, ni karuri kariwu. Eh, mbega hano heza. Eh, wanje nahari. Ubu mwami ngumeze mute. Kubera iki? Njara hanje nahita nsazwa n'ibyishimo. Yabaye. Reka bakwiyera ariko uyu gusara. Kuko rwose nta bikwifuriza. Aha. Kuko usaze ntacyo byaba bikumariye. Eh, nimwicare se. Mwicare. Yewe. Mwina hano kumeza ndawe nateguye. Eh, umuze mwana ateguye kira. Nakubikorera kicuzo cyatumye nzana. Yewe. Ndije biri mu jimisho cyane. Ya. Ariko rwose washekije. Kugize ubu ntabwo ndabyumva. Ubabona kuzagize ko. Bega ibiryo biryoshye. Abantu bategura neza gutya. Eh, bitu umuhungu uzi gutegura cyane da. Eh. Yewe, jeudi ubabona kuzagize ko rwose. Ntabwo nabyibazaga. Biraryoshye cyane da. Biraryoshye. Ni waro konfite nzara cyane. Yikubise inkoni none wasinze ko ryageze. Ntiyari yagize ngo urase. Ya, naho bundi ntacyo nibazaga ngewe. Buryo ikintu udashobora kubonera igisubizo birutwa no kutirirwa ukibazaho. Reka ibyo tube tubyihoreye ahubwo tujyoherwe da. Murakoze cyane. Ariko iba uri umbanje kugicunwa. Hano hari amata, byeri na fanta. Uhitemo icyumba cyakuramira vuba.
ndanywa amata niba hari. Aho urakagira amata rwose. Yavuze gushaka amata n'icyo bivuga mu Kinyarwanda. Bivuga iki? Mwashyire. Yewe, niba utabizi nzabikubwira kandi nzayabuha. Muzaba mukoze. Uvuye utize ryo? Nta kwikandagira iwanje. Ngushuri wizane rwose. Naho ahuri nako naho uzajurara ndumva ndizera neza ko tuzagufata neza niba ushimye ubushitsi. Ako no fiti mwuka byara ngo n'umuhungu yarakikesheje nibyo byiza da yayite yayihishije neza menye naryoshe da. Ya ubonumva rwose ntacyo mfite cyo kuvuga nabashimiye cyane. Nje ndakubwiye ndi mu murayi nje ndari rwose. Kandi uje mbwiye icyo ufite ku mutima cyose winigure. Murakoze rwose. Ubundi rwose ndumva meze nk'umuntu ari mu nzozi. Uzi umuntu akubwiye ari cyurumva wa munganya iki koko. Ariko rero nkumenyesheje nibuta kandi ko ndi ngarago. Mu yandi magambo ndo kuvuga celibateri. Ahubwo nari ndi kubaza aho abandi bagiye. Reka da, usigire rwose. Ariko nakeka ko umusezi na kwa hana kara. Ariko uyu mwana izi jeri ya bandera. Niko. Zashize. Ya njenu harandani ya nabu habu na watanji ukuna. Takuzi, abakuzi bakuririmbe. Ewe, kumuri na senya guhirwa kugira umutima w'urugo rwawe. Ewe, ndetse najya gutinda kukwemera bitewe n'urukundo ngufitiye. Rukaba runshenguye igihe kirekire mu ibanga, kuko ntigeze mbikwerekana rimwe. Iyo binyereka rugi kubita, ubanyoheje umutware uremereye wanshegesha ubwonko. Yo nagira inenge mba narabigize. Inenge iki? Inenge ku mwarika bishema ku mubyeyi. Oho, wivunika mfure ya data ibyawe mbizi byose. Kandi ntacyo bizahindura kuko icyo ntiyemeje ntahuze. Nakurebye indoro, kureba intamuko, kuganirije ngushima ibaba. Niho umugeni wanjye. Binyicisha agahinda se. Oho, nkundira ngo uhoze amarira warize kera nayukirira ubu. Nkundira nkwibagize ibyago wagize urengana. Tuzarwubake duhiga abazisenye kandi bamwe muri bo barazishyize ari amasugi. Iyo nza kutagira imiziro nari kugusubiza ntese nitegeka uzabaza ababyeyi. Oho, n'ubundi bimbwire nta umwanya. Nta miziro ufite uri umugore nk'abandi. Ndatinya ko ejo wavaho wicuza icyo wakoze bitagifite igaruriro. Oya humura. Nakugira inama yo kunyihorera nimba umuntu nzagushimira ibyo wankoreye birahagije. Uko nari mutanyurwa. Ariko ibyo byose kukubyibaza kandi nta gutanze kera kubimenya. Nkunira ahubwo nkwitumire ku babyeyi maze ugende wambwirire ko mafite ijambo. Uti ngo mumushakire umunsi vuba aha azaza aribabwire. Ubundi ntabwo nigeze nshira isoni nzagutumikira. Gusa. Gusa ariko iki? Ndagusabye ngo nture umutwaro maranye iminsi ndarembye rwose. Ngwino uwo nkunda amahoro yanje niwo mara agahinda. Urukundo nyago ntirukuka. Ndagushimye nzagushimisha nzakubera uko ubishaka. Ndaje umpoze wo kampoza abaye abameze nkawe baraguma. Nzagusasira ngo usegure neza maze dususuruke. Ahubwo nibyo nturora. Nzagutereka. Nashakaga rwose. Nzaguterekera amata meza nyarinda igitotsi maze nyaguhereze n'amaboko yombi ngusekera maze akanyuze uyu mutima ntagusesekarize ku munwa. Nzayakirana ubwuzu nkureba mu maso namwenyuye nyamwana umunezero numva ndyoheye cyane ntereka n'ubu ndagira gitirika. Nzayagotomera maze ninge za hagati nguhereze ntakira nguteretse nduhuke.
maze wigire hino mpa naburi gisomye. Nzaza nishimye ngusekera nkwicare ku bibero ngusokoze ubwanwa nkuririmbira n'uduhozi ngusomesha ku nzoga nziza nzaba naguteguriye mu gacuma keza k'umukuzo kayagirana kubera isuku nyinshi maze tumeneho abiri cyuri impundu muhora keye. Muri hose ninde no mugenzi ufunguze sonika ntirakinze reka ndatamba natinyo ngweza bakagaze baradikinze andawe ufa kuzisukira cyane cyane uje burinde yeah uretse ko tutaye mama abuvuga twe ntawe duheza rwose muri hose musa urahonya kugira abana yego yo uko ufite umwana mwiza se mubyeyi mama shenge ngwino mama nuwawe ni wanshi aliko inzara igiye kumunyicana nice gituma navugaga ko nzaka ifunguro ubu niwe wango yelos yu bega umwana mwiza nyagasani we shika hariya se uti nuwawe eh nuko murakoze nuwanshi nuwawe atese numwuzukuru wawe oya nuwanje yewe wa munyi here nka mukurera ko umva mushonje muze ngo bishoboka nzamurerana nabandi ujyuza kumusura kuki numva nkunze uyu mwana ra hanwa mata sokoko oh shu ngo yatererezwe buretse nge kumuzanira muzanire asomeho inzara yari giye kumunyicana kabisa akira mwana wanje ungana shema wanje Erega natwawe nubwuzo bw'umwana ndakwibagirwa muzimanire iki wowe niba ufite kacayi ndanezelegwa rose cyangwa se ka fanta blanche orange eh henga nge kukurebera nuko ndukanya naho nari amabuye mwana wanje se ko kera twinyeraga amata n'ikigage ndetse nakagwa ndari nzira idini ariko yakira nuko urakoze Watarinjira idini nibwo wankaga ku kagage. Ni byiza. Ubu singikoza ikitwa inzoga mukanwa. Mukanwa kanze bankwambuye inzoga oya. Ye. Ni byiza rwose. Maze ureke nze ndebe n'umwana twenda ndaje. Yego wampaye inka. Ihorere ngurinde izuba. Ihi nawe uzandinde ilungu ihorere igiti kitakwica ihi kagitema ngagicana ihorere ikarari takwica ihi ngarusikira mazi ihorere mwana wanje uzina kubyinira umwana wawe ndabizi buhoro yakira umwambika shenge yego shenge maze ntugatuma sonza ujye umunzanira ni byiza mubyeyi urakagira abana urakagira ngo ubwo yabwinga yewe wa mukobwa we ibyo ufite arahi azabikube ijana maze wunguke imbande zose wa mubyeyi we ye urakoze nawe gushima ariko hari gituma uyu mwana ni wawe musa maze wa mubyeyi we kwanda we uhisha uwahishaho ndacyo nguhishira kandi ejo nzagaruka uyu mwana ni wanze na arahi uraleba uko ngana uko singibyara sinzi uko ngizendya rero nigira mu ishamba kwishakira imiti ubaye ikisi toleko nisanganiba ubuvuze bwa gihanga ngeze mu ishamba humura wa mubyeyi we niki komeza ntacyo nuko mbona akana inzoka ikizingiye iruhande nuko rero twebwe twigendanira imiti yacu nyine ndatso yashoboraga kundwara nitela idawa yanze iragenda negera akana nzanganikazima numva imbehwe zivanze nubwo bazilantashe ndagaterula no mu rugo ngoba umugore wanze nawe nubwo ari umukesuru bwose aratsakanya kanya kandi nawe akonda abana kubi
Tari mutekereza ati byihorere naje mu bande. Ubwo aba atangiye ibyo yari yari bagiwe. Eh, urumva ukuntu nabonye umwana? Nabyumvise. Ubwo se waketse ko ari akande. Dorere, hari ugushidikanya kundi se? Mizangirwa bakobwa nibantambuye bo gahwela. Musaza we, ndakumva mubyeyi. Imana izaguhembe rwose. Urakoze, nawe izaguhembe. Kugeza ubuse ntawe yigeza kubaza iby'uwo mwana. Reka da bazi ko ari umwuzukuru wanje. Kwande bakameze neza sawa gahaye iki? Nagiye ngajana ku bigo nderabuzima bakamfashe. Maze bagufashije bose uzabashimire. Shuu, sibyo umbwiriza rose. Nawe ndi wikuremo ga. Urakagwira, uragatunga nako ndeka. Yewe, reka nyaruki hakiri kare. Nejo numunsi nejo bundi. Yego ngaho uramuke. Eh. Uramuke shenge. Reka ngiye. Wamwise ndese ko nari nibagiwe kukubaza. Yitwa Jamo Bandi niyo igena. Niyigena koko Juma. Mama ngaho uramuke. Ngaho urabeho wa mubyeyi. Urakoze cyane. Urakoze ejo nzagaruka. Ejo uzamungarurire. Nzamugarura. Rwose uzabukoze. Uramuke. Ngaho muramukeho. Yee. Nyagasani mani horaho usingizwe we uriya numwana wanje ntashite numwana wanje we aracyari usingizwe mana sasa urugenaro ndakira niko uyu musaza aragenzwe yamahinga niko bigenze bite sinakubwiye ko nifuza ikintu cyakubaza rwose icyo kiri rwose ntukababare nkiriwe mbwira rwose bihogo nakunze mbwira utarahogo mbwira rwose mbwira ikikubaje mbwira ikikubabaje rwose Ubundi ntacyo nguhisha kandi nta n'icyo nzaguhisha. Ubundi ntagomba kumisha rwose. Ntabwo cyamabaje uyu munsi cyo nibanga nubwo nashobora kukikubwira. Iryo banga se nkinga. Yego umuntu wese agira ibanga rye. Ariko se kuri gusha avuza umutima akaba ibyo nanga rwose. Ubwo ndabimenya gute ngo ngufashe utabimbiye. Rimbitse humura sinzakuvamo. Ninde mwanzi w'amahoro guhungabanyije ngo mwiture umujinya. Mbwira rwose mbwira. Ni wa mwana. Wa mwana. Wese. Ekisete. Nuwasese urwaye. Oya. Bisubundari. Baramuhetse arasinziri. Ahubwo ni wawundi. Wawundi? Wuwe. Wawundi nakubwiraga. Wuwe. Wawundi wanjye. Ariye. Yabaye iki? Nura buriya musaza uvuye hano. Buriya niwe yari hano akana yari afite ngo agasabire ibi. Utwumba ariko nsanze arakanjye nsanze ari kagandi kanjye kugakunda se nibyo byakwemeje ko ari akawe oya isuku ntibyagenze bite burya amaraso ni igitangaza kuko nagahaye utwenda ariko ngumya kumva ngakunze nyine ngaha n'amata hanyuma nshobanuje uriya musaza Amugera ko yakoyatoraguye mwishya. Ariko warekeho kujya rwose. Mbira rwose. Oya yambwiye umunsi numva arakandi kanje nyine nta gushidikanya. Na kanje we. None aho utakwishimiye kubonye umwana wawe urarira. Hanyuma se mwavuganye iki n'uwo musaza. Ntacyo namubwiye. Nta kintu namubwiye uretse yuko namubwiye ngo azamungarurire. Yewe. Ahubwo none ukuririmba rero. Niko. Yituseka ahubwo kuko nta kari gahinda usigaranye asigaye no kumuzana akazana asanga undi mwana sabacuse sinari narakubwiye ko ari ugomba kuba ari umuntu wamutwaye niwe koko wari wari n'umuntu wari wamutwaye ndatsinze rero ahubwo uransengerera ariko wasengera wagira ahubwo ni ugushakira uwo musaza ikintu gikomeye tukamuhemba yewe ariko se wari nk'uriya umuntu yamwitura iki koko ntacyo umuntu yabona kimukwiriye yewe ni ukugerageza ni ukugerageza umuntu ukoze biriya rwose ni ukugerageza hanyuma tukazana uwo mwana amaze ibyishimo bikabya byinshi wacu ariko no kubanza kubyiga neza ntaguhubuka ndacyatinya ariko ko byagutera akantu njyewe se kandi ikindi kandi umunsi se yaje akamumbaza wenda agashaka no kumutwara sinumva uko uzabyakira ariko kize kize karame imyaka ingahe tumaranye kuko ubuntu uramenye yewe nzabyakira uko bigomba ahubwo naza kibuka umwana we asaba ari umugabo apfa kutazamufata nabi gusa hasigaye agahinda gake nka wa mwana upfushije umugabo nyine si icyo gicyo rivuge ariko uwo mugabo asazwe da yewe
Gwina twitembere gato dore warumaze nokunanirwa. Ukunde wongera sekira uko bisanzwe. Maze ntuzahindukiye. Oya ntabwo. Dore uko ntawizera umugore. Umara rwose singe wakuvutse cyukunda. Oh ntibikabe rwose. Erega nubundi cyanteye yongingimira. Nuko numvise ngo ntawizera umugabo. Umva kandi. Ngo guhinduka nk'umubiri wahindutse nyiraho. Nange sinabikora. Ariko wowe nakureba nka nkabona rwose utabigira kuko mbona utameze nk'abandi. None kandi nawe uti ntawizera umugore. Ubwo se yewe abantu barako. Niko kize. Kize. Karame. Kuko nawe wumva hari aho mukinze. Erega se wowe mbivugiraho. Ahubwo. Ariko ubundi nkurikije ibyo nsigaye mbona kuri ubu ngubu nyine umugore wese nubwo harateguye ivarisi ye ngo bigende bite ko mbona se n'abujukuruje basigaye batandukana ugasanga baratanga rwantorero mu rwa mbere rw'iremezo bavugana kari murori mva kandi nagira ngo ngire neza uzagira ngo abarengeye wicara nzi ko nashyikiriye wowe bati nkoni kubise mukeye buyirenze urugo ubu rwose uratekereza ugasanga dushobora gutandukana kize yewe byaburiraga n'amahembe nkanswe nkungu Yenga nze ndee umwana ndaje. Ewe, atucokora rwose. Ye, unyitembereze. Ye, Ariko harya ubanyiza igicumbi cy'urugo pe ngo nzajya mvanga ariko nge gukazi gusa naho ubundi menye nababana ndakwiyame ariko gwagiye unyuza mukansohokana ehabonye mwibere kugira ngo ndabyemeye kugira ngo urabyemeye wende byemere cyangwa ruriri subuja kujya hehe twabura se tubyanaye ukajya kubinyereka hose numva bavuga tukajya nko kuri cafe dora aeroport cyangwa muri meri gi umubano kandi mbese cyangwa rimwe na rimwe tukajya kureba sinema nk'abandi bose aho kujya mufiranga nkaho ndi kimuga hose si kumuhanda ntoro wahita wazagiye Ega kwaita no kuhinjira ntaho bihuriye. Uretse wese ushaka kwigira kataraboneka abandi bagura abonye barababungira amahoteli nibandi. Ya ariko ntarekizongereza nyina naho ubundi. Ubwo saba abo ngabo munaramubungira nasabagore. Cyakora nkubwiye ko ngiye maze no kubirambirwa. Ndashaka yego cyangwa oya mu mibanire yacu. Iyi muhe namwe imena yahaze rwose. Ko mpeza mukerega ati nabiharurutswe. Eh? Ko ntihasohokana ngo dusangire izo byere cyangwa izo nkoko na zaburoshete. Uzasinde byari. Uruhamo mwe nyine gusa. Uzasinde byari rero. Eh? Ariko kunywa bye no kwisina ntaho bihuriye. Eh. Ujye umenya kandi ko hagati y'ifira n'ibitsimbanye hago abantu di. Ariko uri muzima? Ni muzima nyine. Bavuze ko umugore maze kurengwa ngo atabura gucakira ibazo bitari. Nibyo koko. Eh. Bamaze kurengwa. Utarengwa se. Ari wari yesa ari nubwira ubyinyi mwijito ninde. Hajya ngo nta mugore ugomba kwinjira aho muriri nkoko na za brochette. Se ni cyubahiye mu baha cyangwa no gutinya ko babacura. Ariko ndi wakubujije kujya. Ere kugasanga biteretse amacupa impande zose n'amasiniya yuzuye inyama n'amafireti cyangwa ibitoki ababona turitse ibifungo ababyihanye n'umugore ugaheba mbese harya we ntagira inyota cyangwa ngo asoze nk'umugabo yewe ahubwo uza gusara ese cyo kurwana uvuga ko ari rya bazungu wabayeho kinyarwanda kazira eh n'igitangaza uzabaza umukecuru we niba yaregeze ajya kurwana inkoko naso mukabari maze nanga ko mucurika ibintu Mama yabayeho mu gihe cyabo ibyo byari bitaragera ino. Kandi niba ari n'umucu ushaka kuvuga rero ndakeka ko ntatari kujijisha aba barabifashe nabi. Abakuru bacu buri gihe bavuga ko byiza bya handi tutabara kubyigana. Eh ngo mujye mukabari muri za brochette sinakubwira mu meneshe. Babarira se. None se ubu ngura wone ujyanye nk'umugore wawe mugafatikira urahantu yibashye haraho bya bimwanya. Eh nuko rero ngiyo kururu kururu nindi isane katabirora nindi unyuza hani nyirarwa ngo nakatabirora. Ararara. Cyuhu. Sare kubuni mwashatse akanyuka bari mukajya mujya kwinigura. Iryo vangura ndiryo twanze. Rahira ko mutamaranirayo. So kugera uyu mwati kare asika kandi umugabo wange yigeze gusuhuza. Ndi ndese ntimuturushye. Undi ati riyashana ariko risana n'inyama y'inyoni rirandeba iki. Undi rakaba ratangiye ati dorere bakarya mugenzi w'icyara. Ati dorere kuntu yadodesheje nibuno byara. Ubwo ntambara ikabira rose. Ibi baro bawana bibonye ni mugisha. Abajandarume babakiranuraho ntibabare ntarumikwa. Eh? Muzagende nakubwira icyari. Sare kugituma mwaba gusohokana n'abagore banyu mugasohokana n'amahabara yanyu n'ukubera iki? Hajya ngo nuko bazi kumira neza kurusha abandi. Rero ndasara. Ngo babazi no kurerembera amaso basize ha makara mwari ya mukarusha ko ryo hera. Na makara wabuze se? Imifuka iri hariyo nifata makara hari. Dora makara imifuka iruzu. Ntukande to haya mashyano. Yeah, nani haje ngo nuko banywa za divayi za menshi dawe azituma muri garura mupiganishwa amanota. Aho si cyo bibajyana. Si wundi byumenye ute ko butagiyeyo. Hariyo yaje. Muva mwibamo nk'inopfu. Cyangwa nawe ujyawe mu rwego. Sega hose.
kandi ariko ndanakwiyamye ahiko nanye ndasara se nkaho bakeshura ubundi banwa bya byeri bituma batumba ibida ye muhamu wajyana urutako twamaze kumenya ko nawo muraho mwoza divai ngo ntimwa za byeri bazimwa bihishe cyangwa bazifuza akazi ere guza akazi ko kubakontrola have negendere nkubise ha nge gukora ku mahwa yange negendere akagira ngo namadago si hugi subundi ko nakubwiye kuri ya mwana uhoranga uzamucanga ukicicikira amaherezo na yahe ariko inkeke umpozaho y'umwana uwo mwana agenda ate ngo mama kubwiye ko ngo nishuti ya rukundo wacu ariko si mushaka hano rwose uramwangiye iki ariko niba yuzura n'undi mwana bigana bigutwaye iki ubwo se abuze undi bakuzura rukundo rwanjye niyo kamara se ariko nyirarwa ugiye kunana koko ugiye kunana rwose umva kabagabo bo bari twegwe tumeze nabi da eh umugore wangu umwana koko ntacyo mutwaye nako simbizi kane mu gihe sinigeze ndekana ko wisamye wasandaye wabivuze ukarangiza ibyo uvuga wagize ngo ndabiwe kutankunda simbi yawe we icyo uzashaka uzagikore uwo ntazi senzi nyina rwose erega icyo washaka n'ubundi ndakizi imitwe yawe nayibonye kare ngo ubwenge bwo mwibarebera ariko cyakora nongeye kukubwira ko uriya mwana ntamushaka hano ariko uzamwirukana wowe ufitemo inyungu umva umwana wivugiye ko ari inshuti ya rukundo kandi bariganura bizi kugeza ubu rero simbona icyo ikintu muwora mbabarira dore ko byose bigiye wese abandi birwa banga birwa biyereka ahangaha sinumva ngo namacuti yawe eh undi se kuki atagira umwe cyangwa benshi mu rungano rwe ngo buzure se ubundi ni uwo kwande simbize numva ngo yitwa niyigena niyigena nyine wakabimenyese none rero ngo nimfate impiri nirukana umwana ngo ntazangarukire mu rugo ibyo ntabyo ubonye nushaka wiyahuye ushaka yaho rwose narinda nta nicyo muzisa misara nigende ndebe ko nabampumetse ubwo ntacyo nongeraho nzabyikorera ariko uriya muhanya w'umwana rwose namwanze nkimubona nubwo ntazi icyo mwangira bwose ariko nyine ndamwanga n'Imana ibimenye ukunda kandi amukunda kubi wagira ngo ni uwamubaburiyeho yokanyagwa ibyo ari byose bigomba kurangira ariko ntakangishe ngo nuko mvuga nta ntege na rimwe nagenda ariko Data minga niko nyarwa niki nyarwa ngo karam ninde amenikiraho kimodoka umva ko nasase wa muhungu umuhungu nde umva sari umwana mwiza ngwiki nange munyange sambida nugitanga ibihumbi niho wumva ngo iki yakimenye uhari ureba ndamuragira se yakimenye ate ari kubiza umupira arangije ahitabura nta namenye nahace ureba uraceceka sugumaze iki muri urugo nanze kugukangura ngo utanyitukira dawe rega ni sari gomaga kuko nyine mbikubwira ukagira ngo ndamwanga aho rere sagomba kukiguri akigure byanze bikunze cyangwa ufungi nako ndagiye ese ubundi nguryoshya no urabona ngo mbwira nyica program se kavuye haryari nta n'icyo kisa hakirashira nabonye atoro masinzi yangari hiryo cyacyarere ese ndareba nanye nyene kukizuru nta yero ese kuno kwagatwaye kandari agomba kuba nari we wayitwaye nta wundi cyacyarere urabona ariko ngiye nti rwose koko kandi bende afite kera kantu nyine biritaye rwose ntavuga uzamfaranga gura ariko ni cyane rwose ngo bicana nimbe kagusiga imbaraga sa koko mbese rukundi warihiye nabonye amwirukanye masinzi yevaho hanyiza gye nimushake vuba ajye kukwereka ahubwo buzire bwagiye umunsi ajye kugwi parike gye namanya afite ndarabwa ngabara hepo bwira gira vuba gira vuba rwose ubundi nazemo ubwo naje ari ku cyumweru yenda kazirirwa maze wowe bazaze kukagombora bayazanye ni nkaka kanya rwose ibihumbi 50 cash yabura nkayivana mu mutungo bwe ku ngufu ni cyano rwose ubwo ndajyana none hirya yawe urumva yegera mbese ndajyana iriya yawe ntabwo nabona aho nshana benzi imeze kuri iyi tele ntabwo ikubwira ubundi inganze ngo ndebere n'ufunguzo ubundi si ubwe ntabwo wiriwe aha ngaha bari ndabangiza ibintu wari aha ngaha yashaka iki kugira nakubwire nkwiyama ngo mumvandira mumvana ngo reka data ngo neza amacuti z'abahungu ba ngaha wari wabimenye se mbere ko washyikira kontaje maze mpereza ariko rero n'igitangaza ariko umuriya afite wonyine gusa wanyereka iyo nyana ngo nise maze ngo tubonane tangaza akana gasuzugura ko ndabiza n'umwana bica bibiryo cyane Ndivuga ngo ngaho bose ibitondo mugeza hino. Wande karikira nawe urikira. Reka ngende kero bakasa gishuka ipaki. Kandi none hanga. Eh. Ah, mushira baramuzana.
Je ne sais pas si tu as vu ça. Ibingibi mvuga ariko nibinyoroheke katabirwa nabimenya ndamukizwa n'iki kwa mpandarifu arankuraho nta kindi sibone nabikoreraga iki rwose nayanza guhemba ikindi kitareba imodoka y'abandi yari yayirankuraho nta shiti wamenkagira rya none Injira. Mwaramutse bwana prokerere. Mwaramutse. Ushora kwicara. Eh murakoze. Ntabwo ariko mwamfungiye umwana kandi arengana rwose. Yafunzwe nande? Namubwiye niki se bwana prokerere ko yafunzwe kwa gatandatu kugeza ubu. Yitwa nde? Yitwa Nige na Jamubandi. Mwafungiwe iki? Reka rwose baramuhohoteye. Hari umwana bigana mu ishuri b'inshuti ye. Aza kujya aho kumusura. Nyuma numva abantu mye ngo umwana yarafunzwe. Naje umwana ambira rwose ko atigeze amenikira uri cyo modokari. Ahubwo arambira ngo ngashingo n'umugore y'umuntu madamu wawe wabora kimenye. Madamu wande? Ngo ni madamu wawe. Madamu wange? Rwose ni ko uzikusuzugura kandi agufunga. Ariko nkaba ndengana. Cyace karekira ngo. Nkaba ndengana rwose. Madamu wange. Se witwa ndi wowe ukora iki? Nitwa Muhoza. Eh nkaba nkora muri ekonomi. Ufite amafaranga yo kuriha ibyo umwana wawe yangije? Erega kugeza ubu sindamenya rwose nibyangije byari byo. Yamini kero ikimodoka benzi urumva benzi cyakindi kimbere atwara nakakantu karanga benzi kameze nk'inyeri sinzi nibuza agaciro kako nigena cyakora cyo nibutabizi ndakumenyesha aho gahende byose hamwe birakabaka mu mafaranga 50 utibaje n'indi kiza kababara kubera igihombo byatenyera yo kwimaza iminsi ihagaze bwana prokire ariko sinzi niba mwarakoze anketi hagije n'ubuze uje kutugisha akazi byo nyine nkone uwo mwana yakubiswe Mumwemeza ko ari wabimenye cyo kirahuri zirababaje. Sinzi niba batazisabira indishyi z'akababaro. Niba se umunya kimena urumva atagomba gukubitwa. Kandi rwose yarandaje ukuri ko atigeze amenye iby'iyo modokari. Ngo yagiye kubona abona baramusubiye batangira gukumudiha. Ngo nabari iri modokari. Umva neza. Nubu ni intere rwose. Ameza atangiye gushoza iby'urubanza. Mujye mu ngo kurera abana banyu neza maze musanzwe mu rujanga gusa. Rwose cyo kurahira ku mwana arengana rwose. Dore dosiye ngiye. Dore urumva ibyangijwe nabikubwiye ugomba kubiriha nta kindi ubwo uzahitamo umwana cyangwa amafaranga uretse ko ntanze umwana wanjye cyakora nta bihumbi bingana bityo rwose mfite ni ibihumbi 50 utayabona akavanwa mu byo utunze ku ngufu ariko si ku mwana arengana rwose ko arengana mwabaye mumufunguye rwose mukitonda mugakomeza mugakoresha nkite yazatsindwa nkabona kubiriha niko Rwose bwana prokirere mwakoza nkete rwose ariko mutantangishije amafaranga ngana mutu azirwe yagahere nta yandi magambo yawe nshaka soka ahubwo nabandi barantegereje ubu si koko arongera ari mu rwose bwana prokirere mwamba bari rwose yishyura yewe ncoko none umuntu mumpigi nimwigiye cyo kuyashaka ariko mwana taye jya gushaka amafaranga yewe ntesha igihe jya gushaka amafaranga rwose ni mumpigi cyangwa se barinje mufunga uradindiza akazi soka ariko je gushaka amafaranga ariko umuntu azarengana pe none iyo modoka yamenetse urumva nyina atarengana ariko abyihorere se bwana prokirere rwose nkubwije ukuri ko nibyo ihute yewe uhita ukinga n'urugi kandi ngaho ugira vuba yewe ndagiye ariko bwana prokirere umenye rwose kwa umwana arengana Injira.
Niko. Komba na masataraya. Nanya ndabona ntaza aho nakubonye da. Niko se kize. Ndabishaze siwe. Ubanza. Ufite ibazo se nawe hano? Gikomeye ahubwo. Gikomeye gite. Hari umugabo bafungiye umwana akaba rero yari yatangiye kubyirukaho. None marare yamukubise hasi rwose. Nako sinzi ko aramuka. Niko kunyohereza rero ngo nzane amafaranga mwari mwamuciye kugira ngo umwana wafungurwe. N'uwitwa ndetse? Nijya najya mu bandi. Upfana iki se n'umugabo cyangwa n'uwo mwana? Bombi ntawe tudafite icyo dupfana. Ariko se kize. Karame. Ubundi uretse ibyo amakuru yawe. Ayo wansiganya sura yabibiwe. Nyamara wambwira Dani kera. Mwana wanjye uramuboreza muri kasho. Umwana wawe? Nanjye ngo ndavuga amakuru. Nta makuru ntayo. Dorere. Cyakora yawe yo ndabona ari meza da. Na cya gihango ntacyo cyagutwaye. Oya mbwira. Ndabona nagitatira buri munsi. Ni ku mwana se ufunze ni wawe? Oya mbasa ubusa. Yego nagize impamvu nyinshi zatumye mpindukana ikimigambi. Ndetse sinatinze kubona ko nibeshye. Nta kazi kawe. Ariko se wa mwana wacu? Wa mwana wacu? Iyi. Wawe nanjye? Iyi. Amakuru yo ni wowe uyazi urayandusha. Kuko ari wowe wamufunze ukaba uyakurikirana buri munsi. Utanga n'amabwiriza yo kumukubita buri saha ahubwo. Umwana? Ayiwe. Ntibishoboka. Se burya ni amaraso yanjye. Yo. Mbega ngo ndikora mu nda. Kuki wamumukira rwose kuko bigeze aho ngaho? Ntumbwire mbere y'igihe. Izi si ni koko nzazikizwa n'iki imbere y'umwana wanjye koko ukizere. Guri ntabwo wamumukiye koko? Ahubwo muhata inkoni nyinshi ibiryo bike. Ese si ryo posho wamuboneye? Ibihe byiza kuri mwese mudukurikiye kuri Bishya Byiza TV. Bisanzwe mbere yuko dutangira mbibutsa gukanda subscribe. Waba ufite n'igitekerezo ushaka kutugeraho ntiwifate munsi mu mwanya wa comment.